ndabasuhuje mwese bakunzi ba Hot 250 TV narimba kumbuye nizere ko nawe mwarimo nkumbuye uyu munsi rero murabibona ko umuntu kifite amapapayi izi ni imbuto cyangwa se n'ubwoko bw'urubuto rwiza cyane urubuto ruryohera urubuto rudufasha mu buzima bwa buri munsi nyamara ugasanga hari abantu bwo batema amapapayi n'ay'abana cyangwa se n'ay'abagore cyangwa n'ay'abantu bafite intege nkeya reka mbwira ko ipapayi ari nziza ku buzima bwa buri muntu uwo ari we wese uko urubona iyo uyikase n'imbere ibisa orange inyuma hari igihe ibifite ikino gihu kijya gusa icyatsi cyangwa se yabihiye neza n'ubundi igasa orange wayikaze nitwa Isabella Dusengimana ikaze kuri Hot 250 TV yacu yizewe niba utarakanda kuri subscribe reka nkubutse ukande kuri subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bitazajya bigucika ipapayi tugiye kureba akamaro kayo cyangwa se akamaro k'umuntu wayiriye umubiri wawe ugira izihe mpinduka ipapayi rero reka nkubutse ko ari urubuto ruzwiho kuryohera hari imbuto zishari hari iziryohera ndetse hari n'iziba zirimo amata ipapayi rero ni urubuto ruryohera kandi ufite uburyohe bwinshi ikaba ikungahaye rero ku mavitamine atandukanye nakubwira ko ipapayi ikungahaye kuri vitamine A vitamine C ndetse na vitamine E ikindi kandi kimwe n'izindi mbuto zose ipapayi ni ingenzi cyane ikunze kandi no kugaragara mu bice by'u Rwanda nubwo wenda ku isoko ushobora gusanga ihenze ariko ushobora kuyihinga mu rugo iwawe ukabuyifite ukabyisarura kandi niyo wayigura uhenzwe ntabwo uburyo uba uhenzwe kuko ipapayi irakugirira impinduka nziza ku mubiri bwa muntu ihabwa rero reka mpere ku bantu barihabwa kuko hari igihe ureba video wenda amayinite akagushirana utaragera ku musozo reka mubwire ko icyitonderwa ipapayi rihabwa nibura umwana ugeze mu gihe cyo kurya ariko nibura urimo amezi 8 kuko mbere y'ayo mezi nko kuri 6 cyangwa se yandi ni rimwe mu rubuto rwa mutera ubwivumbagatanye cyangwa se yarebeje ku mubiri cyangwa se mu mubiri we nkabwire ko ipapayi kandi kuri ibyo aridahiye neza uzasanga ufite uburyaryate cyangwa se riri kukurya ku munwa cyangwa se ku rurimi kubera nyine amata y'ipapayi kubera ntabwo irihiye neza ni byiza rero kuri rya rihiye kandi ukarirya nyine ubona ko ryahiye risaye nibwo ipapayi rikuryohera kandi rikagira n'ubushobozi cyangwa se rikagirira n'akamaro umubiri wacu ku bagore batwite yego ipapayi muraryemerewe kurirya ariko rirya rihiye kuri rya ridahiye neza bizagenda cyangwa se ya mata azagenda abangamire umwana amuhungabanye mu nda ni byiza ko niba uri umugore utwite urya ipapayi ariko ukayirya idihiye neza ikindi kandi kurirya cyangwa se kurya ipapayi ushobora kurirya rikakugwa nabi bikagutera allergy bikagutera ubwivumbure bw'umubiri ubwo ntabwo umubiri wawe nyine urikunda ni byiza ko waryihorera cyangwa se ni byiza ko wazibukira tumaze kureba rero utu tuntu n'utundi reka nifashishe imbuga zitandukanye hariho urwitwa passeport sante uru nguru ruvuga ku byiza byo kurya ipapayi cyangwa se ku kamaro ko kurya ipapayi bavuga ko rero ipapayi rishobora gufasha umuntu mu buzima bwe bwose cyangwa se mu buzima bwa buri munsi mu gihe warikoresheje nko gusya ibyo twariye igogora rikagenda neza cyane cyangwa se niba hari ibintu bikomeye nk'imyumbati ibikoro ibijumba n'ibindi biribwa bikomeye kubisya rero biroroha mu gihe wariye ipapayi igifu cyoroha mu gusya cyangwa se ryorohereza igifu gusya ibyo twariye bikomeye ku bantu kandi bagira utumikorobe twinshi mu mubiri cyane cyane abarwaye za diyabete ipapayi ni nziza cyane iragufasha muri ubwo burwayi ku basanzwe rero bakunda kugira cya kibazo cyo kunanirwa kwituma arwaye constipation arwaye impatwe ipapayi rwose iyo uyiriye uhita usezera kuri ubwo burwayi burundu uhita ujya mu musarane ukituma neza icyo kintu rizwiho cyane ku muntu wariye ipapayi cyangwa se ku muntu uzi akamaro k'ipapayi reka mubwire ko rero kurya ipapayi cyane cyane urayiriye ariko noneho reka kuyirya gusa fatana ntuza na masike yayo cyangwa se ukuri nombe wisige mu maso ipapayi ni umuti mwiza w'uruhu ipapayi ririnda uruhu gusaza imvura agiye kuzana iminkanyari ariko bigatuma n'uruhu ruhora rukeye kuko ruragenda rukuraho ya matashe aba ari ku ruhu ugasanga nyine uruhu rwo mu maso rurasa neza ugatandukana na bya bishishi ndetse n'ibindi bintu byatuma amaso yawe ubona nyine hatanera neza cyane ipapayi kandi ni umuti mwiza ku bantu bakunda kugira imisatsi inanutse cyangwa se ipfukagurika kuko imisatsi iyo ushyizemo ipapayi wenda tuzanabigarukaho ibintu byatuma umusatsi wawe ubyibuha cyangwa se ugakura neza ariko reka mubwire ko ipapayi ku muntu wayiriye iyo wayiriye nyine uba uri kugaburira umubiri
dufite uburiho n'umusatsi ubwo ni impinduka rero zigaragara ku musatsi ugira umusatsi ukibushye ndetse umusatsi udapfuragurika ikindi kandi ushobora no kuwusiga mu musatsi ugiye usigamo agapapayi rwose ubundi ukaza kogamo birakurinda imvuvu ku bantu bagira ikibazo cy'imvuvu ipapayi ni umuti mwiza nk'uko rero bitangazwa na Passe pour Santé n'uru rubuga ruvuga cyane cyane ku bijyanye n'ubuzima ndetse n'ibiribwa batubwira ko kurya ipapayi bitewe n'intungamubiri zigize twamaze kuvuga harimo vitamine A harimo iyo vitamine A kubera iriya beta carotene dusanga mu ipapayi harimo na vitamine E ndetse iriya beta carotene iba mu ipapayi yayindi rya bara rya orange irinda kanseri cyane cyane kanseri y'amara bitewe n'uko nyine ipapayi iragenda ikuza mu nda nagira ibintu bigugarira mu mara cyangwa se usanga byabangamiye amara gukora neza bityo rero ipapayi ikakurinda za kanseri zifata amara ubuzima bwawe bukagenda neza cyane ipapayi rero ziri mu mbuto hari ubwoko bw'imbuto zikize kuri flavonoids ibi ngibi ni ibintu biba biri muri izo mbuto bidufasha cyane cyane ku bantu bafite ibibazo bitandukanye by'umubiri iragenda rigahagarika twaturemangingo twa kanseri ndetse ikagabanya n'umubyimbirwe mu mubiri iyo ari ipapayi hehe no kubyimbirwa mu mubiri cyangwa se hehe no kugira twaturemangingo twa kanseri ngo tugende dukura usanga bibasiwe na kanseri zitandukanye ku bagabo rero bari gukurikira Hot 250 TV agakanya babwire ko ku bagabo ugomba kurya ipapayi wiharira abana wiharira abagore wiharira abantu uvuga ngo bafite intege nkeya bashasaza bakecuru ipapayi nawe ugomba kuyirya kuko iragufasha irafasha umugabo cyane cyane mu kongera umurego w'igitsina mu gihe ari mu gikorwa cyo gutera akabariro cyangwa se kubaka urugo biragufasha cyane kuko ipapayi rizwiho no kuzibura imitsi y'amaraso amaraso agatembera neza cyane ubwire ko waba wenda uvuye mu kazi urumva unaniwe cyane urumva ufite stress urumva nta gatege gerageza ako kanya ukiva mu kazi tufata ipapayi urya ipapayi cyangwa se urya umutobe w'ipapayi iragufasha kumva za stress zigabanutse wa munaniro ugabanutse ubundi rwose ukomeze umeze neza cyane uri muri modo nziza ku bantu barwaye diabete reka nongere mivuga ipapayi ni nziza cyane kuko iragendika ikabamo isukari itagize ikitwaye nta sukari ubundi bamwe ipapayi yatuma nyine umurwayi wa diabete agubwa nabi ipapayi kandi iragendika gabanya na wa mubyibuho ukabije ku bantu bifuza kugibwa ipapayi ni umuti mwiza wabumvise ko idufasha no kugira ngo igifu gisye neza amara akore neza ituma rero amaraso atembera neza ikagabanya za cholesterol mbi mu mubiri cyangwa se bya binure bibi bigenda bikaziba imitsi ijyana amaraso ipapayi rero irabigabanya nuko rero twabivuze uru rubuto rukize kuri vitamine C ndetse ipapayi yongera cyane cyane ingufu n'abasirikare icyo gituma rero abasirikare b'umubiri biyongera bavuga ngo nange reka nongera ndye ku ipapayi abasirikare b'umubiri biyongere kuko niba abasirikare b'umubiri biyongereye ubudahangarwa bw'umubiri nabwo buriyongera nta kurwaragurika nta guhara uburwayi butandukanye ntibyinshi nakubwira ku ipapayi iyo abasirikare b'umubiri biyongereye rero nk'uko twabibonye biragenda bikagufasha ntuhure n'uburwayi butandukanye ntiwandure uburwayi butandukanye kuko ufite ubudahangarwa mu mubiri ikize kandi no kuri vitamine A iyi ngiyi izwiho cyane kuri karoti n'izindi mbuto cyangwa se n'izindi mboga zifite beta karoteni mu kurinda amaso kuba yarwara ubuhumyi cyangwa se kuba amaso yawe yahuma ipapayi kandi mfite byinshi nabibabwiraho ni urubuto rwiza uru nguru rero rukorwamo umutobe wakwifashishwa n'abarwayi b'indembe umurwayi urembye ukamukoreramo umutobe umurwayi w'indembe rwose bikamugirira akamaro cyane ipapayi rero igira akamaro gatandukanye kuko uretse wenda za potasiyumu na magnesiyumu dusangamo ipapayi ikize cyane no kuri za flavonoids izi ngizi ziragenda zikagufasha kugabanya umubyibuho ukabije ndetse n'umuvuduko ukabije w'amaraso kuri iki papayi kandi biragenda bikakurinda rubagimpande rubagimpande zikunda gufata abantu bageze mu myaka y'ubukure cyangwa se mu myaka myinshi rubagimpande rero ipapayi irarifasha ikavura rubagimpande na ko ikayirwanya bigafasha kandi abarirwa mu gihe cy'imihango abakobwa abagore mu gihe wumva ko mu mihango baragerageza urya ipapayi ntabwo wongera kubabara ikindi kandi umuti w'ipapayi kurwanya na stress nabivugiye ku rwego rwo hejuru urubuga nakubwiyeho cyangwa se nasomeye ibintu rwitwa Passe pour Santé ibindi ni uko ruvuga ko ku mugore utwite nyine
kurya ipapayi idahiye ntabwo ari byiza ngisubiye ikintu cyo kugira ngo utazajya idahiye hari umuntu ujya ayisarura ku giti idahiye ikucagurika akahita yirya ku mugore rwose utwite nyabona ntabwo ari byiza yirye ihiye neza cyane reka nkubwire ku bindi bice cyane amata y'ipapayi waba uzabona ko nujya gukata ipapayi uzayikata hano haboneka amata cyangwa se n'indira aboneka amata kuko izaba idahiye neza amata rero yayo cyangwa se amata y'ipapayi afasha umusatsi umusatsi ugakura neza kandi ni byiza ko ku ifunguro ryawe nyine habonekamo byibura ipapayi mu mbuto zawe nibura gatatu mu cyumweru birarinda wa musatsi wawe kunanuka ikindi kandi ni imbuto imbuto dusanga mu ipapayi n'imbere kubatazizi ni imbuto usanga zimeze gutya zisumukara izi ngizi izi mbuto ntukazijugunye izi mbuto z'ipapayi zifite akamaro kanini cyane tuzabira mu kiganiro cy'ubutaha reka mbone rero mbashimire nitwa Isabelle Dusengimana icyo mbifuriza ni ukugira ubuzima bwiza ubuzima buzira indwara ubuzima dukoresha imbuto zacu twihingira imbuto karimano cyane cyane ipapayi tukagira ubuzima bwiza mugire umunsi mwiza icyo mbifuriza ni ugukanda kuri subscribe niba utarabikora niba kandi wakoze video y'uko gukora share cyangwa se like na comment bye bye